motefola. Wasakaka. Kiwe kiko nina osanfoye. Ishari ni wewe. Urwango ni wewe. Kutanyurwa n'ibyifite ni wewe. Sen, senya, sen. Bomola. Bo. Sen. Sen. Ajana I me metoeka naleomu anazi chua itaji zote minazo maua yote anayafika Nandeke ote waanga wanapokea chakula chao pasipocha na gala sijaiona ingine sisi na jana ime Abazi kwa Imana yabikose bayikomera amashyi kandi bayishime yaduhamagaye irari tuberemaso mukura yaduhamagaye irari itubereemaso mukura Yaduhamagaye irahari itubereye maso humura Yaduhamagaye irahari itubereye maso humura Yaduhamagaye Atukus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ndashimira shumba mukuru, madame we. Nabana babo. Ndashimira bungirije bose. Abadamu banyu. Nabana banyu. Ndashimira department zose zitorero rya Kaluva. Kugera kuri mu Kristo wese muri abantu bese kumva kumera kurari kijuru n'amatayo kaba turahakane shimira kandi abakundira itorero
nimugire muri yaduhamagaye irari si subaye kwa bere maso kumura ai irari Hallelujah! Hallelujah! Shimi yabashumba bose baraha. Onyarimo babyeyi batujaje ubutumwa. Mwona pale mchungaji. Ze roho yangu imetabasamu. Kulitamka jina lako sio ruhusa. Lakini kwa heshima zako mzee. Na mafuta uliyotufundisha. Na wengine wote hata kama sikutamki wewe binafsi. Na ye kitu sao nyanzi zinyo. Na ye mukama bampe romkisi. Yaduha magaye iragari. Inari. Kubere ye maso kumura. Yaduha magaye iragari. Watanze nitwa Matayo. Kama hizi. Mbozi. Nagiru mugisha ni imana. Tumutamu ina wana wani. Sindi mubandu wa jangi. Mutifu za kusengira wa. Mama zekunu wa kiru urugo. Imana yesi mpaba. Tabugo wabzumba. Nimbu tara sengira wandu wabu za wana. Uenda. Ariko nimbora basenge wabyumva narimba kumbuye ijimbo mubatse ijimbo iyi ni ijimbo kabisa iyi ni ijimbo ifite amaparuwase ni ijimbo niko twahitaga iwacu muri Kongo ngo tugiye ku ijimbo Hawa gasiri tanda mzega parisi. Kumufuga mzina na virare mereye. Yaya. Na mkirizo mwishari mwugire ngo mwagi zenezi. Kuwara umanya na hawe tuganire kuri topi kivuga ngo imani gukoreho. Mungu afanye nini? Mungu akukuse. Na karama kuu umekoe. Niyo tu hiyo topic ndio nitarusha muda kidogo. Alafu niachie mchungaji na muona kwenye hapa. Shima zako mzee. Tuangalia katika kitabu cha Yeremia ubuhanuzi, ubuhanuzi bakuru. Yeremia ibice igice cya mbere n'umurongo wa 9 n'uwa 10 iyo mirongo kwa ari ibiri gira twumve topic ivuga ngo imani kugukoreho umuntu w'umuhanguzi gusoma neza yakwihuse ko ndiko numva umuriro watseke soma da Yeremia chapter 1 verse 9 and 10 Waragara ngo nimwe mwamwiga mwe nyine se. Yacitse ari kuruka imana. Oya ngo turacyari mu bibogobogo. Turi muri town. Karibu kwa kusoma. Uwiteka ahera ko arambura ukuboko kwe ankora kumunwa. Uwiteka ahera ko arambura ukuboko agira ati ankora kumunwa. Nako kandi imana igukoreho. Gusa sinzi party gukoraho lakini Mungu afanya nini? Mungu akukuse. Endelea kusoma bwana. Maze Uwiteka arambwira ati. Aha. Shiza amagambo yanjye mu kanwa kawe. Nimeyaweka sasa maneno yangu kinywani mwako. Dore ngushirie hejuru ya mahanga n'ibihugu byabami. Nakuweka juu ya mataifa na falume zote za dunia. Kurandura, kubomoa no gusenya. Gusenya no kurimbura. No kurimbura no kubika. No kubika. Kubaka. Kubaka no gutera imbuto. Sukuma. Amen. Amen. Komere jambo ry'Imana amashimeshi cyane.
ukiriza abantu batatu ndabigusabye ubabwire ngo imana igukoreho uyu mugoro abantu batatu kabisa Tumi mana yo mwijuru mwizera Kundiro kumwami Nebukadineza tumi mana yo mwijuru mwizera Tumi mana yo mwijuru mwizera Kundiro kumwami Nebukadineza umwami Nebukadineza umuntu ku giti cye agira ikiza kimukoraho umuryango ugira igishobora kubakoraho igihugu kigira igishobora kubakoraho isi igira igishobora kuyikoraho ndatize kugira ngo iza kuvuga kuri Yeremiya Yeremiya Betano mes bitumi imana yo mwijuru umugabo witwa corona vuga ngo corona corona yadukozeho aba injeniyari bose barashugu aba dokteri bose barashugu aba presida bose barashugu abise filosofi barashugu vuga ngo yadukozeho uyu mugoroba w'uyu munsi wa none ndagira ngo gusabe uhaguruke dutangeza haleluya statu tubwire imana ngoma corona icyago kimeze ka corona tiki gasubire kugaruka cyatu n'ubu dufite impact ikomeye kubera ni muzamuri bigaza ka tanka haleluya haleluya sama bitumi imana yo mwinshi imise nari narahinze imirimo itanu y'ibitunguru nishoramo miliyoni 11 z'amagande ndavuga ngo ahangaha nimara kusarura ngomba kugura imodoka nziza narangiza kakuba kiduka rinini rifite umurongo hanyuma ngashiramo uwo twashakanye naho ibyo mpanga hari ibindi bishaka kudukoraho wowe nimba itaragukozeho hari uyu mutipe witwa corona yarankozeho biteye ubwoba umunsi nasaruye imodoka zitanu z'ibitungo zimaze kwera na package neza neza president Kaguta Museveni muzee wa Uganda aratangaza aravuga ngo nta muntu usohoka munzu guma munzu ibitunguru biguma munzu isoko zose zirafungwa bitumi imana yo mwijuru Nini takozeho yadukozeho ndangise nama mbiheza abaturanye mbiheza n'abakristo ibindi birabora koro warampekuye uri igihugu bitumi imana yo mwijuru bitumi imana yo mwijuru
cyumva se miliyoni 11 ukazisohora gutya warangiza itangazo mu gitondo te wari wo musajya agenda kuva mu makage mbe yari aho bashitse ku rukima umugabo ngo azarira akamanuka mu mutima tubazanye n'umudamu turase se bigenze bite arambwira ati ameongeye hakuna neno lingine ariko nubwo corona yadukozeho ariko imana yumvise yadukozeho ibyacu bikomeje kugenda neza tangaje uyu mukoroba w'uyu munsi wa none nubwo hari ibintu byari byasambutse ariko imana igukoraho ikindi kidukoraho ndasenga imana tikika kubeho kigeze kuba muri samaria n'umugabo witwa inzara nimuvuge ngo inzara wanzarawe tukatugereho samaria igice abami ba kabiri bice birindwi n'umurongo wa mbere bibiri ishyamba ry'imana aravuga ngo samaria ngo inzara ngo yakubitagura ngo irinjira neza kugeza aho abadamu babiri bavuze ngo I know ntitugomba kwicara tugomba gutangira sisiteme ya burushete kandi y'abana umwe tumurye tekereza ababyeyi umuntu wonkeje akavuga ngo ubwenge bwo kugira imbabazi bubaye down kubera inzara umwana baramwotsa ngo barangize bagiye kuwa kabiri urubanza ruraba reka nkubwire imana ntizikemura ikibazo hataraba ikibazo ngiye gutanga haleluya numvise ibintu uko bimanuka neza inzira yo kuja muri Dubai ntabwo ari amafaranga yawe ni ngombwa ngo ubone umuntu ndasenza uyu munsi imana irakuguheza umuntu udafite agaciro imana igusingiriza umuntu ufite impact n'agaciro ku buzima bwawe ariko hari umuntu utangiye kunumva ngo akomere imana amashyire bituma imana yo mu ijuru agomba kugera impact ingaruka ku buzima bwawe uwo muntu ndawundi ni Elisa ngo yaratuye Dotani abahanga baravuga ngo Dotani ni mu ijambo ry'Imana yituye mu ijambo Imana izi gusingiriza bafite ijambo umaze iminsi uhura n'abantu ariko ndatangaje nimugoroba none Imana ya Ibrahim kore igusingiriza umuntu haleluya tangazo la neno la Mungu Biblia iravuga ngo arangije ngo watu wakapiga kelele nao hari abandi batipe nabo basa n'abahejwe batahawe agaciro reka nkubwire uta agaciro ejo yakwigishirije umwana wawe kuko ntabwo ukomeye ukomeza n'abantu ntawugira hagera adafite abamugezayo ijuru ndi ryari rifite ubukehwa ariko ngo uribona ko rigomba gutuma iki umuntu ushaka umwe wageze gute wazimi uri muri system y'ijuru nushaka ukwepe ijuru ryaragufasha sinona gusengera ngo satani agufate aragatsindwa tafite nakamaro ku buzima bwa Kristo ndakomeje nimuntega amatugira mumve nimara mvuge Yeremia nimuheze Imana icubaye musifu ni Mungu wetu kwani ametutendea mema tutamsifu tu Aliyotoka juu shangilieni Mungu
umukozi mwema umuntu yarafite ijambo nubona umuntu akurusha ijambo uzamuha agaciro nubona umuntu yahawe ijambo warimuhaye ntari muri capacity imwe nawe sa dufite ijambo umwanditsi yaravuze ngo dufite ijambo ryahanutse rirusha yandi yose gukomera yego tuzaba tugize neza uzabukize neza nzaba ngize neza nituryitaho niturigenderamo niri nabazaniye ibakoreho uyu munsi tari ijambo nasanye imana ibakoreho ikore no ku bintu byose kuko abantu babikozaho cyarananiranye hari n'ababikozaho birabwata birashwigira ariko imana yatumye ngikore ibakoreho ikore asoma sikalaba sekera imita ofonea fayo nunga anda la garza fe tika tika anda oza laiva abanya bibembe na ni murugendo rw'umukiza atabaje kwirema ndasiganirwaho yesari ndashaka kugerekana ndashaka kugira imana ndizi finansa empty ifinansa ahari igikorwa Bibiliya iravuga ngo nitabariki kazi ya mikono yako siku utajua samani ya wewe utajitahidi kutumika alafu Mungu ataleta finance kuja kukubariki Mungu si kiziwi Mungu si mjinga Mungu si mpumbavu ichakora aza kupromotinga wagize chakora abatipe ngo barakandagira imana ngo isaye ngo sanitanze amatwi yafungura y'abantu b'abasiriya ngo bumva kuko samaria yabonye musada reka kubwira musada ntibuse ni wewe imana yakuremye nti wavamo ngucika amaguru ngucike n'umutwe inda yawe ndi yavamo ikindi kinyejana cyo kumenya kuko tayari imana yakozeho kuva ke esitaraba Amakura kara kumami, mfalume kasama, aravuga ngo yababa we, nta muntu uri muri iki gihugu, hakuna na bikatika iki, urira umva neza, baramubwira ngo hari umuntu, pana mwanaume, kini kinyejana, cyo gufata umupira cyo gupfira, ukawupasa abandi, bakawugarura kuri nefu, nefu akawuheza, onze akawumanura, urushundura rukanyeganya, kini kinyejana. Cyo gukora umurimo w'Imana nta bandu bo kubaka ijimbo nurangiza guna ndigo kwizera kw'Imana idakora kimwe kubaka ijimbo imeze gutya ngumubaka itororo imeze gutya Imana itarabakoze mu mwara ryubatse se ndamukiriza umuntu umubwire ngo mwarakoze muri abagabo Imana yongere ibakoreho cyane ukomere Imana amashimeshe kugira ngo komeze amagambo y'Imana ariko navuze bindu navuze nabi munda mukiriza umubwire ngo muri abagabo mwakoze neza Imana yabakozeho muri kuri bishane Nimusamuri bikansa. Sama hallelujah. Hallelujah. Abamaze imyaka 2020 batarubaka n'umudugudu numwe. Ariko gusa mu myaka ingahe urusengero rungana gusa. Imana itaragukozeho wozikoraho. Ndangaje uyu munsi wa none abataramenya gaci ko kwita ku murimo w'Imana. Imana igukoreho. Kibazo cy'ikici nzara inzara ikuriye dutekereza neza ikuriye umugongo uracika ikuriye mukorogana kandi baratanze umunani mu nzu ikuriye inzara uzuba inzobe ntigaragaye inzara ni imana umuntu wese uri umungumu imana izakurinde inzara kuzageza impanda y'imana ivuze tukahure n'icyago cy'inzara abiba bose ni inzara abayemuka bose ni inzara uzamura ikiganza mbaze ngusengere imana iguheza ubutunzi bukomeye okay wowe nimba ubifite nta kibazo kuko abari babifite kera byarashize kuko isengesho ry'umugaragu w'imana rifite imbaraga n'akamaro mu izina rya yesu kazitangazo kuko uyu munsi wa none ugaragara bene data impande zavuge twebwe twese n'abadukurikiranye yakagira uzagira icyago cy'inzara mu izina rya kristo amen Komeri mana amashimeshe Mama Ana alipanda shilo ili yaombe Mungu awampe mtoto
mama ana mama ana ali panda shilo shilo ilia mpembu mtoto Elisa katangaza aravuga ngo sho mu gitoro ukeneye kubona umuntu guheza itangazo itangazo ry'ubwami bw'isuru abantu baguhaye amatangazo bibi zitanga amatangazo ariko gasha bakongera nibindi ariko itangazo rivuye mu ishuru risarica ku mugabo wagiranye ubusabane n'Imana uyu munsi wa none nabazana itangazo Imana ibakoreho ikore no ku miryango yayo ibakoreho tango life aho mama ana alipanda shilo shilo Ilia ome Mungu ampe mtoto Mama Ana Mama Ana Ai alipanda shilo Ilia ome Mama Ana Mama Ana alipanda shilo Ilia ome Mungu ampe mtoto Esho mukitondo Imani kuhuza n'umuntu kuza nitangaza Nibyo Mbisubiyamo ndabivuga mara gatatu ubushakira bishakire amatangazo maze wakira imana iguheza umuntu uzaniki uzanitangazo ni muzamuri bikaza tahano bimwe hallelujah sama mama ana alipanda shiro ya Mungu wangu mama ana mbere yuko ubu umuntu umarira abanda kamaro ugomba guca mu butayu ubutayu si kibazo ariko waba gushizemo uzubu gukuramo amen sukuma sukuma ibigaragaza zose si ibigaragaza ahubwo ni inzira zimwe zituganisha kubisubiza sukuma amen controle de visa rekemite la sovela Merikasika kwa kwa ona fulai notangu. Kinda sika kwa kwa. Mwazi mwazi mala unganda karu. Rekadange halero sato. Ndazo mvise nesu. Ayayaya. Zizanu munda kuza nilitangazo. Nivuye mbuga migizo. Nimuzamu nivigazo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ah, ah. Mama, ah. Alipanda shilo Ili ome Mama Mama Ikibazo wari ufite ejo mu gitondo wakira igisubizo Mwizina rya Amafaranga wari wabuze kwishurira abana mu school fees ndahanuye mu izina rya Yesu Imana igutungura nitanga katika jina la Yesu katika jina la Yesu Ibyari byakugoye mu buzima muri business wayikora Imana ikoye Muri ibyo bintu byose ubone igisubizo mu izina rya Yesu Kristo Hallelujah Hallelujah Yeremia sasa Yeremia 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 Sumujayu Ukitana Yeremia kanisikilize nikupe maneno matano ya Yeremia amagambo matano ya Yeremia Nishake na honga huenda nangirisa Ku topic ni ndende sana Ijambo rya mbere rya Yeremia Imana yarambwiye ngo narakumi ukiri muntu Akutekereza Imana kukwize ikagura ngo petisikia nimbe kujua kabla ungali tumboni Inda seni yawe kwa riyanje. Ugowe na isikomo. Rikazamuri, mzamuri bigaza gira tage hallelujah. Hallelujah! Imi nirafu yango, awa ya menye yaba haye niki, nishamu. Yaba haye nubkenke, naraku mbele, ukiri munda na no. Ndamukiriza umuntu ngo amubwire ngo tuza
tuza tuza reka kumba banani nimiyaga nimihenge imana yarakume imana iraza yaratume uzukaga na confidence ku imana yakume reka kumva udufwire twiyaga namagambo y'abantu uza wirorosa ikirengite cyambere cyare ukiryame uvuga ngo imana igiste imana iraza cyo ni cyambere icakabiri narakwejeje ko muri rasa ariko kuko imana nahangeze muri tope kandi mu ndega amatwe kakaka kila to yaramia yaramia si soy no la ilofa waili la rose ego narakwe Number three, naragutoranije. Narakumenye, narakwejeje, naragutoranije. Sutembeye na fieri bwana. Ndio. Sababu Mungu alikuona kana kujua tena amekuteua tena amekupa kazi. Narakumenye, narakwejeje, naragutoranije. Eh safa. Kumwe wiri gutinya aba batipe badafite netiya iwaka bazwi na shebuja wa Nimburi muri societe y'abarusi shobuja rakuze rakuze arakuze zi Nimburi muri societe y'ubusambanye shobuja rakuze vuga ngo rakuze natwe imana iratuze muri bizavuza ngo iratuzi izina mazina iratuze izina mazina kanesere mvuga icakane umuri urasere kuri imana ariko ntimone merera ngo duheze imana icubahiro tange haleluya imwe gusa yonyine ni musamuri bikasi haleluya haleluya sama ya ya sama chonga ya ukindi nagushize hejuru y'amahanga yose nakuweka juu sikiliza imana niyo yatangiye fondatere wikuru ya mathematics matematike niyo yambe irahise twabwiye naho turi pembeni kuyika kandi niyo yambe rizigora bagaza bayikubita mu ishuri gutya kama sohoka habe num professeur wayo sinagaza mukunda geography histoire is basiza no gutya kama ndamje ariko ma gica matematike ndakure habe nawe yarakugoye kuraseka ariko yarakugoye mama na ali pasiro ili yaombe uwampe mtoto ya man ufashe mwene data amenye aho tugeze ni musamuri bikazagira komeza haleluya sema haleluya haleluya imana iravuga ngo sino gushira haga narakumenye narakwejeje naragutoranisha ngushize hejuru tugomba kuba ugomba kuba Yesu kuko wakumenye wakwejeje wagutora ni kima tore isirimba igisirimba igisirimba ahaguruke tutange za haleluya sitatu subiza mu gisiriba sha
Nadal. Que se mandio nani essa é ah essa é cumpinga a conai um ferreiro vindo me curtir não se rejuro gusta não rejuro já vamos embora um vindo bin Jeremias já há te gamat com junf chamber o sen O grute. Senhor. Sim. Passa caca. Que é que conina o sanfoeno? Havia ninguém que tivesse turbando. A casa garicos. Mas não cuga sei. No cubo gangu, no mochinga o tangre mojo. E o zui boni a chacai, o zui sei. Congrego gasta. E que kinyeja nima na yantu mnyongiba kore. E bjo moone bita tanyo saba na nima na bikuri. Bisei. Munda mukizu mugere ngo harakisha. Senhor. Harakisha. Masalas. Era ilo pipo sino ge. Malanga ngangala. No ina eso kitoke no wa. Ishari ni wewe. Urwango ni wewe. Kutanyurwa nibyifite ni wewe. Sen. Senya. Sen. Senya. Bomola. Bom. Sen. Sen. Umugabo mwari ko kumwe ngo se ntuzuru ndamugira atari ko imbabazi n'iziki n'iziki kwari njuri mu kazi kuberi abana bariga kuberi nagabi winka ndomenye umunsi nakoze ubuko mujye wa Kigali bamba inki 13 zofa kuza utarasenye nene jo bundi narabivuza umugabo mu musama ari kuri goma akora ahantu hamwe yamba inki zita ngahe nawe bazaziguhe umuse sho bundi giye gukora ubukwe itorero rya Calvary mwambaye amafaranga inka y'inzungu nzizi yofa kuvuza gute sha munda mukirizo umubwire ngo senye ibintu bidafite ubusabane ni senye ibintu bidafite ubusabane ibintu bimwe utarasenye ibindi senye ubunebwe senya urwango senye ishari senye Tira foi logo. Nimusa muri bikaza bemera musenye. Sema hallelujah. Hallelujah. Senya. Senya. Tira foi lo. Akakaka. Lo kimbo minotao fa. Kujana no mundo kigirisha ruzamuhunga. Numurozi mukuru. Iyo niyo pasi wadi yabatangira kuroga. Kunkaki si pesa. Senya. Number 2. Eh. Aramugira ngo genda wo, genda, genda urandu. Randu. Aya mawu ase yaguzwe ifaranga. Nari kubereka mfano wa mwalimu kufundisha. Abantu bahinzimirima mwemwavukiye mu mugi. Umwana umwe bujumbura waramubaje ngo se
amataza vahe ngo ava ku igare tumva ko ari umunyamuke kurandura nugushikura imyumbati yose n'igiti ukamugira utya ukamushukura ko niko kwitwa kurandura imana yandumye nkunze kubwira abantu ngo ibakoreho murandura ibintu bidafite agaciro nibyo tubiza mu gisirimu turi mu gita abari siliko nigisha bibiri turi mu gita Randura namukirizo wa muturanyi wawe mubwire ngo randura ibintu ikindi reka nifashishe isapo yanjye subiza mbwisirimba sha tada isapo ukuntu imeze ok iyi niyo banambitse shingiye bwa bukwe mwatwerere kindi iramubwira ngo agira ate yubike nimurebega ibindi ijuru ryatumye kuri mwebwe ibakoreho mubike Hallelujah, hallelujah. Tu sabe no que isso aqui, mano. O taque zibindo senha, o taque zibindo randura, o taque zibindo ubico. Nem ubico. Nem ubico. Ubica. Ah, que bolido lá. Nem ubica, cajaga. Como é que se? E aí o ubica, cajagari. E casa, nem dúvida, tem zambê. Aro como aqueles tuga, o gassanga gosta do siga inu. Qualim? Kandi biravuga ngo abantu batunze ubwenge bw'Imana icya mbere buraboneye muri Yakobo 3:17 bugira neza bugira amahoro buritonze none nitwe dufite ubwo bwenge ariko ise ifite umuvuduko kirubika utuntu tutujagara ikazana ibintu biri nyu ariko ba Kristo wasanga umukristo ariko mbagire gute mbahambire n'umugozi muje mu ijuru rya kabiri irya gatatu turekera Imana bigende gute shemwe isirimba shagira ndangize Ramubwira ngo ubonye iki ati mbonye ngo niyo murinzi bisobanurwa ngo ni ijambo ry'iki ry'Imana nta muntu uzuba mu ijambo ry'Imana ngo agire urwango nta muntu uzuba mu ijambo ry'Imana ngo areke kubana n'abantu bose amahoro gitabo kiravuga ngo nimugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro uno wa kwezi kuko utejejwe utazabona umwami Imana nimba ari ijuru ry'ababyara uzajayo ariko nimba ari igishuro ry'ababonye ijambo bazi kwiza aho navukiye umurenge muri kongo ndawagaje mu rusengero atabanje kwiyesa ubunyine umuntu nukwinjira ari kuri whatsapp akurira moto ari kuri whatsapp simbi waba uri mu kazi ariko uzubureba kuko ishobora no kwidunda kwisanga uri mu ikaburimbo ukaza gupfa kubera kuburi ki kubera kubura ijambo ry'ubwenge reka nkubwire muza mugira ibintu bimumvuge ngo reka tubanze tubike dutekereze ku cimana yakoze hari abantu bapfuye na sida abandi bapfa na corona abandi bapfa nibintu bijanye na fièvre typhoïde wowe yaragufashe ndi yakwisha tangalaso mama tingirira totefo abandi mararira bahitana ari kuracari wayigwaye imwe ukiragira ninga iriya mu byaro urwara niyindi umaze gutibuka ku ishuri ibujumbura urangiza iri sase urangiza ubona kazi ubaka n'inzu abandi ndabi baracara abakode
wagera mu rusengero ngurengeje kuguru kundi ibakore nk'uyu munsi murandura ubwo bunebwe mufite abashinwa ntibaragira ubunebwe bwo kubaka ibo baravudutse ari ibiraro baravuduka baza bakorana ijoro bagakorana amanywa iyo utazi kwihanganira ijoro ntiwakorana n'umushinwa imana nayo ntabwo ari mubyara rwacu ifite amahame ngenderwaho ibakoraho uyu munsi unaona nini naona fimbo ya mlozi ariyo jambo ry'Imana mubwira ikindi kindi kuko Yeremia mu mujyi wa Yerusalemu ni wa Yeremia ni Anatote hariho mayiro zitatu kuva muri town Yerusalemu no kugera iwabo ba Yeremia ko ba Yeremia habaga ibintu bitanu cyambere havaga abanyabwenge nta muntu uzugira abanyabwenge mu muryango mubariki kugera kure nta gihugu kigira abanyabwenge ngo kiri hasi Imana ikunda abanyabwenge ikoresha abanyabwenge senzu uyu mugoroba Imana iguha umuntu guheze n'abantu afite ubwenge pangaso pasa kolome cyakabiri cyane atoti ngo havaga mu intwari niho havaga mu muhungu wagendanye n'umugabo witwa Dawudi wigeze kuzamuka ngo amenya verba agomba gukoresha mu kwihana kugira ngo Imana itamukuraho ubwiza Zaburi ya 51 aravuga ngo Imana umbabare inyama y'umuntu nta wundi muntu uri hano icyo cyaha usibye Dawudi gusa mwene Yese kugeza n'uyu munsi wa none nta wundi urabyana abandi bazaba bica n'ubu bakamavuga ngo ya sinigeze kumwisha ariko Dawudi yamaje imbere y'Imana wowe niwe wambuye nisho umuntu umbabare inyama y'umuntu nimwihana kihano ku Imana ishaka izimanuka ikamanuka ikavumera Imana ikavuga tutaririmbye indirimbo standard mu maombi wacu twagaza turirimba gutya tumaze kwihana indirimbo imwe tukaririmba ameza ye abiri tutarayiva ariko twebwe turi mukurama tukaririmba 18 kandi zose twaziririmba Imana itarahumeka umuntu akavuga ngo pastor bansubire usengere niba ureka kuguma kukubwira tureka komeza kuvuga ngo bagusengere uri input randura ibintu bimwe nibyo randura bonye umubyeyi wawe nitegereza neza Imana abagukomokamo bose bazatunga ubwenge bazagere kure nimugira mutse kandi ndangise katonda we yaramira abiatari niwe wigaza gutwara isanduku ry'Uwiteka Imana rata abami ba mbere igice cya kabiri n'umurongo wa 20 Salomo aramubwira ngo narinjye kukwicasha kuko nishe Adoniya na Yowabu ariko sinkikwisha wakoze ibintu bitanu cyambere utwara isanduku ry'Uwiteka Imana cya kabiri ugoranwa na Dawudi cyagatatu waruzi gutanga morale mu gisirikare icyakane watangaga umusanzu wawe icyagatatu waruzi agaciro ka Anatote reka nkubwire umuntu nagukura ku gaciro k'iwanyu tuka musezera uzagenda utamusezeye nibyo ntaciza nk'iwanyu muri ibyo aravuze Yesu yarabivuze ngo ngiye kubategoriza aho nzaba niho muzaba kandi hari amazu niwanga gukorera ijuru uzaba hehe uzaba kwa shetani duhaze uzabaza umuntu wigeze kugwara amapepe ukunda azaza kwigiriza umuntu ariko umuntu wafashwe n'umwuka wera azaseka akanezerwa abantu bose akamukunda kandi ari mugufi dose akamukunda ikisiri badagi zasha Kiri jambo ry'Imana Imana Haleluya Haleluya Zamuri kiganza cyawe dusenge Mana senga y'ubwoko bwa Tina kosifu Awa ndio wa Yeremia wa leo Emelahiriti la kosino fago Wende wabariki Tangu langena Washangaze Karogine Kila lisite ban Tandita sofa Bakende Basenye Bakende Bakende barangu Baba tengeneza Bakende batere Kipalo sefe. Uyu munsi wano umuntu wase warufite ikibazo kimugoye. Kirandurwe n'ijuru. Kuko ijambo ryawe uyu munsi warurwaye mu musima. Warufite ibibazo mubishanye n'umuryango we. Tazi tangaza muri sina. Yesu Kristo. Yasikasite pas. Tuwe kurandura no gusenya. Tuwe kubika. Waheze kurandura. Waheze gusenya. Waheze kubika. Waheze gutera. Waheze kubaka. Ndagushimiye kubwira ijambo. Kugize neza gukora igitangaza no kuganza no kubagirira neza abari hano n'abadukurikiranye umuntu wa soro ufite ibimugoye reka yinjire mu bisubizo bye ndagushimiye ngukomeye amashi mwami imana kuko ukoze igitangaza mu izina rya Kristo komera imana amashi imana ibagirira neza murakoze cyane